mana yanjye yacu winukize ubwami bwawe buze ibyo ushaka byose bibe biduhembure imitima yacu biduhembure imibiri yacu winukize. Haleluya, twongeye kubaha ikaze muri iri teraniro dusaba ubwami bw'Imana kuza kubana natwe ndetse no gukora imirimo mu bugingo bwacu ndetse no mu mibiri yacu, kuko ubwami bw'Imana bubasha gukiza indwara z'imitima ndetse bugakiza n'indwara z'imibiri, bubasha gukiza amarangamutima ndetse bukabasha gukiza byose iyo umuntu abyeguriye Uwiteka Imana yacu. Ni Imana itwitaho, ni Imana idukunda, ni Imana itagira imbogamizi z'igihe, itagira imbogamizi z'ubushobozi, itagira imbogamizi z'ubumenyi. Ni Imana izi byose, ni Imana ishobora byose, kandi ni Imana ikorera mu gihe cyose. Twongeye gukingura imitima yacu saba kugira ngo twese hamwe tuyegurire Uwiteka Imana Nyiringabo, yongere kuganza hagati muri twe. Aho waba wicaye, niba uri kumwe n'abo mu rugo mugiye gufatanya gukurikirana iri teraniro, niba uri wenyine ubwami bw'Imana buri kumwe nawe, reka wakire ubwami bw'Imana, usabe kugira ngo buze muri iki gitondo. Wumve urukundo rwa Kristo, wumve kubaho kwe, wumve kugira neza kwe muri iki gitondo. Reka dusenge Imana dusaba ubwiza bw'Imana kubana natwe. Mana isumba byose kandi Mana yo kwizerwa, reka ubwami bwawe buze muri iki gitondo kuko tubukeneye kuruta ibindi byose. Mwami, ubwami bwawe reka buganze mu mitima yacu, ubwami bwawe reka buganze mu bugingo bwacu, ubwami bwawe reka buganze mu Mwami Imana yacu mu buzima bwacu. Uwiteka Mana igira neza, ubwami bwawe reka buganze aho turi Mwami Imana isumba byose, kuko uri Imana ibera hose icyarimwe kandi ibasha kwigaragariza buri wese. Mwami, niko ijambo rye ribivuga Mwami Imana, ngo nturi kure ya buri muntu wese. Mwami, uwagushaka wese yakubona. Data, dukinguye imitima yacu muri iki gitondo Mwami, dusaba kugira ngo twongere kumva urukundo rwawe, twongere kumva ubwiza bwo kukwiringira, twongere kumva ubwiza bwo kubana nawe, twongere kumva ubwiza bwo kwitirirwa izina ryawe, ibyiringiro byacu. Mana, sengera buri muntu wese Mwami Uwiteka ugiye kwifatanya natwe muri aka kanya. Uwiteka Mana, nsaba kugira ngo umugirire neza, mwungeri mwiza. Abarwayi bagenderere Mwami Uwiteka, abakomeretse mu mitima ubagirire ubuntu mu izina rye rikomeye, wongere kubaha ihumure rikomoka aho uri Mwami Uwiteka Nyiringabo. Data, byiringiro bizima, abafite umunezero bumva impamvu yo kuwatura imbere yawe. Ashobora kuba ari umuntu yumva nta mpamvu, nta n'uwafite yabwira ibyiza wamukoreye, ariko Mwami reka wongere kumuha umunezero wo kubyibuka ndetse no kubyatura imbere yawe, kugira ngo buri muntu wese Mwami Uwiteka agire umugabane mu bwiza bwawe muri aka kanya. Uwiteka Nyiringabo, uri Imana nziza kandi uri Imana ikomeye, turakwiyeguriye kandi tukweguriye byose. Mwami, reka ubwami bwawe buze, ubushake bwawe bube Mwami, uhembure imitima, uhembure ndetse n'imibiri kubw'icyubahiro cyawe n'imbaraga zawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Amen. Amen.
nanjye sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza intege mu bugingo anyobora iyo gukiranuka aho nanyura mu gicucu cy'urupfu sinzatinya kuko ndi kumwe nawe n'ukuri neza n'imbabazi bizanyoma iminsi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose n'ukuri neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose ishimba y'intumwa yawe nibyo bimpumuriza ishimbo yawe n'inkoni yawe muri umutima bimpumuriza umutima ujya untunganiza ameza mu maso y'ababisha banjye ishimbo yawe n'inkoni yawe mwami ishimbo yawe n'inkoni yawe bimpumuriza umutima bimpumuriza umutima ujya untunganiza ameza mu maso y'ababisha n'ukuri neza n'imbabazi bizanyoma iminsi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose iriho n'ukuri ineza n'imbabazi bizanyoma iminsi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose iriho amajwi yacu n'ukuri ineza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose bizanyomaho iminsi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose n'inanga
kandi yarambabariye agira impuhwe yamviriye amaraso yo mu mutima ndanezerewe cyane kuko yacunguye Imana ishimwe cyane kandi yarambabariye agira impuhwe yamviriye amaraso yo mu mutima ndanezerewe cyane kuko yacunguye Imana ishimwe cyane ibyiza yakoze bifite mu mufasha Imana ishimwe cyane nimufasha ibintu byose bikomeye Imana ishimwe cyane imibabaro yanjye yose nitwahindura ahindura iyo mibabaro wanezerwa ishimwe Imana ishimwe kuko yumva amasengesho Imana ishimwe cyane imibabaro yacu imibabaro yanjye yose nitwahindura
Imana ishimwe cyane. Isi yose imuririmbe, bakomeye bahimbaze, banyamibabaro bishime, amahanga yamamaze, Yesu nta wundi, Yesu nta wundi, Yesu nta wundi, Yesu isi yose imuririmbe, bakomeye bahimbaze, imibabaro bishime, imibabaro bishime, amahanga yamamaze, Yesu, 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 urakoze data. Thank you, Father. Tugushimiye iki gitondo cyiza uduhaye ngo tukuramye. We thank you for this morning that you have given us to worship you. Imitima yacu inejejwe no kuzinduka ivuga ko nta wundi muhwanye. Our hearts are happy to tell you that there is no anyone that can be equal to you. Ni wowe rero duhaye uwo mwanya w'icyubahiro mu buzima bwacu. It's only you that you have given this right time. Ngwino ukomeze wime ingoma yawe. Come and reign and take over. Komeza utegeke mwami Imana. Come and rule Mu buzima bwanjye bwa buri munsi. in my everyday life. Uko tubayeho mwa. The way I live, Ubwami bwawe bugaragara. may your glory be seen. Ubwami bwawe bugaragara. May your kingdom be seen. Ubwami bwawe bugaragara. May your kingdom be seen. Ubwiza bwawe bukomeze kuganza. May your kingdom take over, your glory take over. Maze abatakuzi bakumenye. So that those who don't know you may know you. Bacishwe bugufi no kukuramya. So that they may be humble to worship you. Urakoze Mana. Thank you. Bana natwe muri uyu mwanya. Be with us in this moment. Umuntu wese ukurikiranye muri aka kanya. Everyone that is following, umugirire neza. may you do good. Nuzakurikirana nyuma yaha. And to the one who will see after, nawe uzajye umugirira neza. may you do good to them too. Mu izina rya Yesu. In Jesus' Ubwiza bwawe reka bukomeze gutwikira hano. may your glory continue to keep this place. Mu izina rya Yesu. In Jesus' name. Amen. Amen. Igitondo cyiza kuri mwese. Good morning to you all. Tunejejwe no kubana namwe muri aka kanya nanone. We are happy to be with you Dusangira ijambo ry'Imana. as we are sharing the word of God. Ndagira ngo aho mukurikirana muherereye mwumve ko tunejejwe no kuba uyu mwanya turi kumwe namwe muri ubu buryo. We are welcoming you where you are within this channel that we are going to use. Kandi dukomeze gushishikariza na bagenzi bacu gukurikirana ijambo ry'Imana mu buryo ubwo aribwo bwose uko bashobozwa. And continue to always encourage anyone, a brother or a sister, to follow any way of preaching in any form. No gukomeza guha Imana igihe cyacu n'ubuzima bwacu bikayiramya
ibyacu byose bikubaha Imana. so that we always give our time and our resources to worship God. Ntago ntinda, turi mu bihe biruhije, tubimazemo igihe, bigenda byongera bisa n'ibyorohamo gakeya, ubundi bikongera bikaba birongeye birakakaye, ariko nyine ubuzima niko bumeze. I won't take a lot of time, but because of the circumstances that we are in, it goes down, it goes up, but things are hard. Ndagira ngo uyu mwanya dusangire ijambo ry'Imana nise kudaheranwa n'ibihe. But today I need to share with you the word that says that let us not be bounded by the time. Ibihe nubwo bihinduka, Imana ntabwo ihinduka. Though times change, but God doesn't change. Ibihe nubwo hari igihe biba birimo kutubera byiza, ubundi bikatubera bibi, Imana yihora ari nziza. Those sometimes are good and others are bad, but God is always good. Ibihe rero bye kuduherana. Let us not be bounded by time. Ntibigufate ngo biguherane, bikubuze kubona hirya y'aha ngaha, bikubuze gutekereza ibirenze ku byo ubona uyu munsi. So that they may restrict you or bind you or hinder you not to see tomorrow anything that is coming. Uko byaba bisuko ariko kose, Whether anywhere they are, kuva ugihumeka, but because you're still breathing, hari hirya y'aha ngaha. there is a next tomorrow. Haracyari ikindi gitondo. There is a next morning. Ni byiza rero yuko ibihe bitaduherana. That's why times are not supposed to bind us. Ariko se byagenda bite umuntu yashobora ate kudaheranwa n'ibyo bihe? Ndabizi ko ari ikibazo umuntu wese yibaza. How can someone not be bounded by time? I know that that's the question you're asking yourself. Ibihe tuba turimo hari ibiri rusange, kuvuga ngo isi yose yugarijwe na corona, abantu basangiye icyo gihe kimeze gutyo. There are times that people share, or there is a situation that people share, like COVID. We are all sharing COVID. Ibihugu bitandukanye ku isi bikaba birimo kwitwara wenda mu buryo butandukanye muri icyo gihe kimeze uko nguko kirimo corona. All of the world, different countries, they are taking measures of COVID-19. Birashoboka ko hari ibihugu bimwe bifite aho bigejeje mu myitwarire ku buryo amabwiriza bakurikiza ashobora kuba amwe adohoyemo. Hari aho numvise bitakiri ngombwa kwambara ubupfukamunwa, ariko twebwe turacyafite aya mabwiriza yuko tugomba kuyakurikiza uku nguku n'uku n'uku. There is a different level of the way countries are treating or are taking precautions of COVID. I hear there are some countries where they no longer wear the masks, but like in Rwanda we still wear the masks, meaning it is different. N'urugero ndimo gutanga kugira ngo numvikanishe ko ibihe bishobora gutandukana, birashoboka, ariko nko ku by'iki cyorezo muri rusange mu gihugu wenda cy'u Rwanda, reka bariho tureba, turacyafite amabwiriza asa, nta gace gafite wenda umwihariko wako, turacyari mu gihe kimeze kimwe cyugarijwe na COVID ku rwego rumwe mu gihugu cyacu. That was an example that I was giving out, but let us go back to Rwanda. We are still on the same measure of precautions. Whether it's all of us, we are still wearing masks, meaning in different places we are still on the same level of taking precautions. Ndetse niba hari n'abadakurikiza amabwiriza rwose mwuka byaramwe, ntabwo ari byiza, mureke twitwararike gukurikiza amabwiriza. And I even tell to those that may not be taking precautions that let us take precautions of the government against COVID-19 uko tugenda tuyahabwa, as we are given. Icyo ni igihe turimo twese kimeze kimwe rero. That's the time, that's the situation we are all in. Ariko birashoboka ko hari ibindi bihe umuntu ashobora gusanga arimo wenyine, bisa naho bifite uko biteye bitandukanye n'ibyundi. But there are moments or situations that I can be having I myself alone. Niba ari uko nguko bimeze, Meaning if it is like that, nabwo icyo mfite kugusangiza ni kimwe, twese ni kimwe, ni ukuvuga ngo ntiduheranwe n'igihe icyo cyaba ari cyo cyose, yaba ari ikiri rusange mu gihugu cyangwa se cy'umuntu yisangije ku giti cye cyangwa se nk'urugo rwawe. whether it is a common thing that we share like people,
or it's something you share as an individual. But the lesson today is like, may you not be binded by time or situation. ntabwo ngiye nabasha wenda gusobanura buri gihe cy'umuntu arimo uko kimeze usibye kuvuga wenda igihe cya rusange cyangwa se no gutanga ingero z'ibijya bibaho. I may not be having this time or ability to say every situation that a person is passing in, or I can get a common thing that we are having like the whole people, or give an example of some of the few. Sinzi igihe umuntu runaka arimo uko giteye ntago nabasha kugisobanura wenda. I may not understand the situation someone is in right now. So kukidescribinga bishobora kutanyorohera ngo wenda wumve yuko ari wowe mbwiye. Meaning it may be very hard for me to touch on your heart and say that this is what you're meeting right now. Ariko icyo numva dusangiye twese tubwirwa no kumva yuko igihe uko cyaba kimeze habaye nubwo cyaba ari cyo wisangije kidakwiye kuguherana. But something that is in my lesson today is like, we are not supposed to be bounded by that, by the situation you're in or by the time you're in. None ni gute umuntu yashobora kuva muri aho hantu ntakomeze guheranwa n'igihe kandi wenda ibirimo kuba bigaragara bitari byahinduka ngo wenda wibwire yuko icyo gihe wagitsinze cyangwa wagisohotsemo? Then how can a person live out of this when you are still seeing the situation is still the same, it's still hard to you, and you live out of that hardness? Kubizera Imana buriya intambara yose ahantu irwanirwa ni mu mutwe. To those that believe in God, the battle begins within the mind. Yes, mind in your battlefield. The mind is the battlefield. Niho umwanzi wacu natwe duhanganira nawe. It's where our enemy and us have the war field. Gutsinda no gutsindwa niho bibera. Meaning being defeated or having victory, it's where it happens. Niyo mpamvu mbere yuko ibigaragara birangira ngo umuntu amenye ko yabisohotsemo abanza kubisohokamo mu buryo bw'ibitekerezo. That's why the sin world begins within the unseen world within your mind. Iyo muri wowe wumva urimo kugendana gutsinda, ukahamya gutsinda, ukatura gutsinda, ukavuga ibyiringiro, byanze bikunze hari igihe kigera ukaba koko urimo no kubibona mu buryo bugaragara wasohotse muri bya bihe byari bikujishe. When within you walk within the mentality or the mindset of victory or hope of tomorrow, of better things, then you will reach at the moment and you see that happening to you. Mbere yuko ibintu bigaragarira amaso tubona bibaho ibyaremwe byose byabanje kubaho mu isi y'umwuka. Before everything that we see with our own eyes began within the spirit. Before they existed in the physical world, byari biriho mu isi y'umwuka. They were within the spiritual world. Imana yarabivugaga ngo bibeho hanyuma bikabaho, ariko muri yo byari biriho ikabyatura bikabaho hanyuma bikagaragara. Meaning God, when he was proclaiming things to happen, within him he had it already, and when he confessed that let this happen, it had to happen. Ni ibanga rikomeye rero kuba ushobora kubona warangiza ukatura cyangwa ugahamya ibyo ubona mu buryo bw'umutima, mu buryo bw'ibitekerezo, mu buryo bw'umwuka bitandukanye n'ibigaragara uyu munsi. Meaning this is a great secret, you having something within your spiritual world, within your spiritual realm, and you bring it out and it becomes real out. Iyo Mana nyir'ubwo bushobozi niyo tubana nayo niyo iri muri twebwe. And that's the God that is mighty that we live with. Kandi iyo mikorere ni yayo ni y'ubumana. And that's the working of God Almighty. Turabakorana nayo umunsi ku wundi. And we are co-workers with him every day. Hallelujah. Hallelujah. Rero ni byiza yuko tubanza muri twebwe tukakira, twarangiza tukanatura cyangwa tugahamya uko gusohoka, uko kudaheranwa n'icyo gihe. Meaning it is good for us to first perceive it, and after perceive it, let's proclaim it so that it may happen. Aho kugira ngo rero mbaze uti ese igihe ndi murakizi, cyangwa aho kugira ngo umbwire uti iki gihe ndimo gikomeye bingana gutya, ahubwo ndagira ngo mbanze nkubaze wowe icyo gihe urimo urakibona urakizi. For you to begin asking me that
do you know my situation I'm passing in? Or do you know how hard this is? I want to first ask you, do you really understand the situation you're in? niba ubizi Then if you understand the times and the situation you're in, nawe nagira nkubwire yuko uko biri ko ariko kose uko bigukomereye ko ariko kose ku Mana birashoboka. I need to tell you the way hard and big it is possible before God. ifite ubushobozi bwo kukuvana aho hantu. He has the ability to bring you out of that place. Reka dusome ibyanditswe Let us begin with the nihute. scriptures so that we may try. Ndagira ngo duhere muri Yeremiya igice cya 17 ku murongo wa 7. Let us begin in Jeremiah 17 17, ku murongo wa 7 verse 7 tugeze ku murongo wa 8. until to 8. Haravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro. Uwo ni umurongo wa 7. But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Hahirwa Blessed. uwo muntu ni umunyamugisha. That person is blessed. Umuntu umeze nk'uko bagiye kuvuga cyangwa barimo kuvuga naba ameze uko amenye ko ari umunyamugisha. This person they are describing, know that if you are that person, know that you're blessed. Hari ubwo kenshi twifuza gusabirwa imigisha, Sometimes we feel like people can pray a blessing to ariko us. ndagira ngo nkubwire ko niba umeze uku nguku barimo kuvuga hano uri umunyamugisha already, ntukeneye no kubanza kumva yuko ubusengewe. But I need to tell you, if you're like this person that I'm describing, you are already blessed. You don't need a prayer. Ari umugisha, ari amahirwe ni ibyawe, kuko niba umeze uku nguku ijambo ry'Imana ririmo kuvuga. Whether it is blessing or chances that are upon you, because God is saying that to you. Wenda urambwira uti yiba ahubwo wavuze ngo kuba umunyamugisha. Maybe you're asking yourself like, you should have told me how to be a blessed. Aha, ni byiza iyo mbona bivuze uko, ariko reka mvuge yuko kudaheranwa n'ibihe bisaba kumenya ko uri umunyamugisha. But I know, for me to describe, to had said about the blessing, for me, I think I would have said that if you're not binded by time, you're blessed. Kugira ngo ibihe bitaguherana bigusaba kwisobanukirwa ko uri umunyamugisha. For you not to be binded by time, it's you to first understand that you are blessed. Kuko iyo ibihe bimeze nabi bidashimishije ubirimo, hari ubwo atekereza yuko ari umuvumo cyangwa se ari umunyamivumo. Because when you are within at hard times, you may think that you're cursed. Hallelujah. Hallelujah. Ariko kwiyibutsa ko uri umunyamugisha, But when you remind yourself that you're blessed, kwiyibutsa yuko uri umunyamasezerano, when you remind yourself that you are upon a covenant, kwibuka yuko hari icyo Imana yasezeranyije ubuzima bwawe, when you remind yourself that there is a promise that God told you, ukibuka yuko hari icyo Imana yakuvuzeho, and you remember that promise that God told you, ukibuka ko hari icyo Imana yakubwiye ko uri cyo, and you remember that God told you what you have to be, ibyo nibyo kuba umunyamugisha. that's what we call to be blessed. Iyo ubyibutse If you recall that, biguha imbaraga zisohoka mu bihe. it gives you time, it gives you strength to get out of time. Ibyo ibihe biza bikwita wowe si byo wiyita. Meaning when the time describes you, you get out of it. Ariko uko kuba umunyamugisha umuntu abigirwa ate? Then how can a person be blessed? Ibyo uko kuba umunyamugisha bituma usohoka mu bihe, biguha imbaraga ziva mu bihe runaka ntibiguherane, ubihabwa n'iki, ubigirwa n'iki? How can you be given power to get out of hard times and you be called blessed? Kugira ngo nawe wiyite kuri umunyamugisha bigufashe kuva muri ibyo bihe bye kuguherana. And you call yourself to be blessed to get out of hard times. Bibiliya iravuze ngo The Bible have said, uwo munyamugisha bavuze ngo hahirwa, this person they have said that blessed is ni umuntu wizera Uwiteka. the one who trusts in the Lord. Kuba umunyamugisha ubiheshwa no kwizera Uwiteka Imana. To be blessed it is given by trusting in the Lord. Uwiteka akakubera ibyiringiro. And the Lord God becomes your trust. Hallelujah. Hallelujah. Aya magambo arakomeye cyane. These words are really hard. Biravuze ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka. The Bible have said that blessed is the one who trusts in the Baravuze Lord. ngo arahiriwe cyangwa ni umunyamugisha. They have said that he's blessed Abigizwe no kwizera Uwiteka. when it is brought by trusting in the Lord.
kandi uwiteka akaba ari umubera ibyiringiro. And the Lord God is his trust. Ibintu nka bitatu ahangaha barimo There kuvuga: are three things around here. umugisha cyangwa se guhirwa, Meaning there is what we call being blessed. icyo ni kimwe. That's the first thing. Ariko ikindi ni ikibizana, aricyo cyiswe kwizera uwiteka. And the next thing that they describe is trusting in the Lord. Hanyuma ikindi ni ukuvuga ngo uwiteka akaba ari abahindukira ibyiringiro. And another thing is him having confidence in the Lord. Niba warahaye Imana ubuzima bwawe uyizeye, If you have given your life to the Lord God when you're trusting him, binyuze mu kwizera Yesu nk'umwami n'umucunguzi wawe, when it was through Jesus Christ being your Lord and Savior, wizeye uwiteka, meaning you trusted the Lord, hanyuma then after, uri umunyamugisha ubwo. meaning you're blessed. Icya kabiri The second thing, cyangwa icya gatatu, kuko uri umunyamugisha ubigizwe nuko wizeye Yesu nk'umwami n'umucunguzi wawe, wizeye uwiteka mu buzima bwawe. that's the third thing, because it began by you being blessed, then you trusted the Lord God by through giving your life to Jesus Christ. Izo ni intambwe wateye ukizera Imana bwa mbere, Meaning those are the steps you made when you began your journey with the Lord, wemera guhinduka umukristo. when you became Niba a warabikoze, Christian, niba byarabaye, when you did it. niba ariko bitaraba, byaba byiza ubikoze uyu munsi ukizera Yesu nk'umwami n'umucunguzi wawe. If you haven't done it, you can do it today. You receive Jesus Christ to be your Lord and Savior. Kuko Bibiliya avuga ngo ntawe ujya kwa data atari we umujyanye, kuko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Because the Bible says that there is not anyone that can go to the Father, because he's the way, the truth and the life. Hanyuma niba uhisemo kumuha ubuzima bwawe kugira ngo kubera umwami n'umucunguzi azakugeze kwa data, uraba wizeye uwiteka. Meaning if you're given life to Jesus Christ, meaning you have trusted the Lord God, Umwizeyeho ubugingo bw'iteka. and you are trusting him for eternal life. Ikindi rero gikurikiraho The third thing that follows nyuma y'iyo ntambwe, after that stage, nibyo bise ngo akakubera ibyiringiro. and he becomes your confidence. Uku kukubera ibyiringiro bikomeye rero, This him becoming your confidence, ni ijambo naryo rikubiyemo ibintu byinshi cyangwa rifite ubukungu bwinshi muri ryo. it's a big word that has richness. Ni ijambo in it. rivuze kuba ari we wiyegamiza igihe icyo ari cyo cyose. It's like him being where you lean always. Nyuma yo kuba umugize umwami wawe, ariko noneho ni nawe uhora ugenda wishingikiriza, wisunga aho ugeze aho ariho hose mu bihe ibyo ari byo byose. After him being your Lord, then there is the next step of him being always there for you when he's your Lord. Muri bya bihe bisa n'ibikomeye, Within the hard times you are in, muri bya bihe bisa n'ibikuyobera, within the times that are mystery to you, muri bya bihe bisa n'ibirimo urujijo rwinshi, within the time that things are in glimpse, you can't see aho anything. ibintu bisa naho byahindutse umwijima utareba ngo ubone neza ibiri imbere, When things are hard and they are like in darkness and you can't see anything, wumva inzira itarimo kugaragara, and you're not seeing the way within it, akaba ari we wiga kwegamira, and you learn how to lean on him, ukumva ko ari we uri buguhe kubona aho ujya, and you learn to know that he is the one that can give you the akaba ari vision, we ukesha imbaraga zo kugira ngo uhagere aho ugana, and you recall that he's the one that can give you power to go where you want to go, ukumva yuko nta kindi cyakubashisha kubona aho ujya ndetse cyaguha n'imbaraga zihakugeza. and you get to know that you cannot move from one step to another except when you're through him. Ntiwumve ko ubwenge bwawe buguhagije, When you understand that your knowledge can't do anything, cyangwa se amafaranga ufite, or your money can't do anything, cyangwa se abavandimwe n'inshuti or muziranye, your brothers and sisters, friends that you have can't do anything. ukumva ko kubagira yego ni byiza, ariko ntabwo ari byo wishingikirijeho, And you know that yes, having them they are good, but I can't lean on them. ahubwo hari Uwiteka Imana ikomeye cyane, But there is the Lord God Almighty ari we Father, who is mugenga wa byose, ushoboye byose, the controller of all and is the n'ibyo owner of all. abanyembaraga n'abanyabushobozi batabashije we abishoboye. What the people having authority can't do, he can't do. Kuri it. buri ntambwe naho ugeze ukumva ko ari we wimitse ushaka kwa kubera imbaraga n'ubushobozi. To any step that you make, you always believe that he's the one that will give you the ability. Niyo yaba ari ibyo kurya bikubeshaho, ukumva ko ari we soko. Whether it's the food that you eat, get to know that he's the source of it. Ni
niwe ubiguha. He's the one that is giving it to you. Bibiliya iravuga ngo nimumara kurya mugahaga mukubaka amazu meza mukayabamo mukagira amatungo yanyu akororoka n'imirima yanyu ikera neza ibintu bikarumbuka ntimuzibagirwe yuko Uwiteka ari we wabibaronkesheje. The Bible says that after eating and having a lot of things, may you never forget that the Lord God is the one that have given them to you. Ngo ndetse ntimuzibwire yuko ari amaboko yanyu kuko niwe uyaha n'imbaraga zituma ashobora gukora mukabibona. May you never lie yourself that it's because of your hands, because He's the one that gave you the strength within the hands. Kutibagirwa ko Imana ariyo iduha imbaraga zituma dushobora gukora, ibyo biba bivuze kwegamira Imana, kuyiringira akakubera ibyiringiro muri iri jambo turimo. For you not to forget that the Lord God is the one that gives you the strength to work, that's what we call leaning on Him or trusting in Him. Kuba ushobora gutekereza no gukora ibintu bikagenda neza ariko uzi yuko ari Uwiteka ukugize uguhaye kuba ugihumeka ari we ukesha buri kintu, bivuze kumwiringira. If you understand that your thinking, your level of thinking, your good thinking is because of the Lord God Almighty, that's what we call leaning or trusting the Lord. Ese umuntu akwiriye kwiringira Imana mu bintu bingana iki? How many things is a person supposed to trust the Lord? Wayiringira mu bingana bite? How many? How big? Akenshi uyu wenda ni njyewe ariko mbona akenshi dushobora cyangwa dukunda kuyiringira mu bingana n'ibyo tuzi. Most of the times, specifically like me, I think that we trust the Lord within the things that we know. Ibyo umuntu yabonye, ibyo umuntu atekereza, ibyo umuntu yumva ashaka, nibyo nubwo atari byose hari ubwo usanga hari ibyo wumva ukumva nabyo ntibyashoboka, wenda ukavuga uti iki kintu ni na kinini ntabwo nakwiringira Imana ko rwose ngo nirirwe nigora ngo izakingezaho. What you know, what you saw, that's what you made. Trust in the Lord. But sometimes even there are things that are big. When you reach in that circumstance, you're like, I can't trust in the Lord. Can God do anything? Ariko Imana ishoboye n'ibirenze n'ibyo tuzi. But I need to tell you that God has the ability to do anything, and those that we don't even know. Ikagira ubwenge n'imbaraga zo kubikora mu buryo butandukanye n'ubwo twumvise cyangwa twabonye. He has the power, He has the knowledge to do anything in a different way that you have never thought of. N'ibitarabaho kuri iyi si bitari byagiraho byandikwa ishoboye kubikora. Even the things that don't exist, God has the ability to do them. So dukeneye kwiga kuyiringira rero. Meaning we are supposed to learn how to trust Him. Nituyizera rero nk'Imana yacu, after trusting Him as their Lord, as our Lord, ariko tukanayiringira mu by'ubuzima bwacu bwa buri munsi n'ibyo dutezeho n'ibyo natwe tuyitezeho, and we have faith in Him that He is the one that will give us everything that we want. ibyidutezeho n'ibyo tuyitezeho akaba ariyo twiringira. What we want and what He wants to give us, and we understand that He's the one that can give that to us. Turi abanyamugisha. Meaning we are blessed. Hanyuma ibyo bizahora bitubashisha uko tubyibutse gusohoka mu bihe ntibiduherane. And that will give us the ability to never be Umuntu bounded by time. atangire mu mitekerereze ye nyine wumve utarushye udafite stress, naryo rimaze kuba nk'ikinyarwanda, wumva uratuje uratekanye ubuzima bukomeze. And you live a life when you don't have stress, when you're stress free. Ushobore gukomeza ubuzima, utekereze, uhange, ukore inzira zitandukanye, ubuzima bwendereye bujye mbere. You live out, you create, you think big because you're not binded by anything. Hallelujah. Hallelujah. So kudaheranwa n'ibihe bisaba kumenya yuko uri umunyamugisha. Not being binded by time, it begins by you knowing that you're blessed. Ubiheshejwe no kwizera Uwiteka. When you're given that by knowing, by trusting in the Lord God. Ndetse no kumwiringira mu buzima bwawe bwa buri munsi n'ibyo ugeraho buri munsi. And having confidence within Him within your everyday life. Ku murongo wa 8 hagakomeza havuga gutya. Verse 8, it continues. Dore ingaruka zizaba kuri uno muntu. See the consequences or the outcomes to this person. Wa muntu wizeye Uwiteka kandi agahora yiga kumwiringira umunsi ku wundi, isaha ku yindi, umunota ku wundi, ibyo arimo byose. To this person that is trusting in the Lord every day and every time. Kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi.
they will be like a tree planted by the water gishorera imizi mu mugezi, that sends out its root by the streams. ntikizatinya amapfa nacana, It doesn't fear when the heat comes. ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto. Its leaves are always green. Ntikizita ku mwaka wacanywemo amapfa, wacanyemo amapfa. It has no worries in the years of drought. Nkunze iryo jambo, no worries, nta guhangayika, It has no worries. nta kumva gihagaritse umutima It is not icyo giti. upset like this tree. ngo kandi ntikizareka kwera imbuto zacyo. And never fails to bear fruits. Haleluya. Hallelujah. Nishaka mpera abasoreje nsubiraho umurongo wa 8 watangiriye. Let me begin from the down. Mwibuke ni igiti barimo bavuga ariko bakigereranyaga n'umuntu wizera Uwiteka. Iki giti nacyo gitewe ku mazi uko kiba kimeze. Remember, they are describing a tree, but they are comparing it to this person that is trusting in the Lord. Amazi ni ikintu gikomeye cyane pe. Waters is something that is big. Ni ishusho rwose y'ubuzima. It's a figure of life. So baravuze ngo iki giti kizahora cyera imbuto zacyo igihe icyo ari cyo cyose. They say that this tree will bear fruits always. Yaba ari igihe cy'imvura, Whether it is the time of rain, cyangwa se n'igihe cy'izuba ryabaye ryinshi ibindi bimera bifite ikibazo birimo kuma, or it's the time of drought when other crops are drying up. cyo kizahora gitoshye kandi cyera imbuto zacyo uko bikwiriye kubera yuko ntago kibuza amazi, giteye hafi y'amazi. For it will ever be green because it is planted near the streams. Haleluya. Hallelujah. Mu yandi magambo, In other words, umuntu wiringira Uwiteka to the person that trusts in the Lord, buri munsi ibyo akora n'ibyo ashaka akaba arimo kwiringira Uwiteka Imana. in everyday life, in everything that he does, he trusts within the Lord. Nubwo hari igihe tujya twisanga byatugoye tugasa n'abafite ibindi twiringiye, Though sometimes we are taken up and we find ourselves when we are trusting in something else. ibyo bindi kandi bigeraho ntibikunde, hanyuma byaba bidakunze tugahungabana tukamera nk'ibiti bitari hafi y'amazi, amababa akuma agahunguka. Bavuze harya ngo it has no worries, iki kiba kiri mu mazi, imizi yagiye mu mazi cyo ntabwo gihangayika. Twebwe ubwo none icyo gihe tumera nk'igiti kitari hafi y'amazi. Noneho kwiganyira niryo jambo bakunda gukoresha muri Bibiliya y'Ikinyarwanda, ariko bashatse kuvuga guhagarika umutima, guhora wumva stress ari nyinshi. Stress nicyo Kinyarwanda ngira ngo noneho stress byabaye nk'Ikinyarwanda stress, ariko bivuze umuruhu uhozeho, guhagarika umutima, guhora wumva ibintu bikuruhije, biza ari ingaruka y'uko umuntu atarimo kwiringira Imana, no muri ibyo bimuhagaritse umutima. When you reach in the time and you trust in other things and these other things disappoint you, you reach at the point when you are upset and you feel things that like the whole world has fallen on you. Hallelujah. Hallelujah. Ariko nibanga rikomeye But I need to tell you that this is kwegamira Imana ukayiringira mu buzima bwa buri munsi trusting and leaning on God in your bigufasha everyday kudaheranwa life. n'ibihe, It won't give you to be binded by time. ndetse binagufasha guhora uri fruitful, guhora ukora ibyo utezweho, uzana umusaruro mu buzima bwawe, ubingira akamaro. And this will give you to always be fruitful and you live for the reason. Bituma uhorana imbaraga n'itoto no kumva muri wowe utuje utoshye. You're always fresh and you're always having power. Yes, ugahora wumva utoshye, umeze neza, uguwe neza. You're fresh, you're green and always. Imitekerereze yawe nta kuganya kuhoramo, ahubwo hahora harimo gutuza no kuba focused no kugira kuba uri positive, ubona ahantu hahari. Your thoughts are positive and your thoughts are full of hope. Ibyo bikaguha guhora wumva utuje, ufite itoto, uguwe neza. And you feel within you that you're fresh and you're green in you. Mperutse gusoma igitabo, Last time, like within a few days, I read a book. mbona umwanditsi kuntu yarekanye zimwe mu ndwara zizanwa no guhangayika. I saw how the authors spoke about
the causes no like sicknesses the indwara sicknesses that they bring that come out of stress. ni nk'ingaruka nyine ni nka effects cyangwa indwara nyine ziza zizanywe n'uko umuntu ahora arushye ahagaritse umutima udatekanye ufite ibintu bikuremerera wumva utazi aho uri buhereze. There are diseases that are brought by when you are always in worries, like full of worry. Harimo kurwara igifu. There is a stomach problem when the acids are full, like they rise up within you. Ntibibe normal, ntibibe uko byagombye kumera. When it's not like in normal situations. Guhora umuntu arwaye umutwe. And you're always having headache. Always there. Imivuduko y'amaraso. There is the pressure, like ku kigero kirenze. Yeah, the flow of blood that is on the high rate. Bya bindi nabyo biri hafi kuba nk'ikinyarwanda za stroke, indwara nyine zishobora gutuma imitsi imwe ijyana amaraso nko mu bwonko cyangwa hiturika. There is stroke where some of the nerves, the vessels are blocked out and they don't take the blood within the brain. N'utundi twinshi n'utundi tugingo tw'imbere tumwe na tumwe ntafite uyu mwanya wo kuvuga ahanga tugenda duhura n'ibibazo kubera guhora umuntu ahagaritse umutima. And there are very many other tissues within you that can have a problem because of you having worries within you, having stress in you. Yeah, hakaba organs zihora zirwaye zitameze neza, cells zimwe zikangirika. And there are other organs that won't work out because cells are not in good position. Ariko ari impamvu z'uko umuntu asa n'uwabuze ibyiringiro, kuko ibyiringiro bimeze nk'igitondo, ni nko gutangaza k'umuseke, like umuseke urabuze dawn. But it's because someone doesn't have hope because he doesn't see the dawning within tomorrow or in the morning. Umuntu agahora arushye, ahora asa n'ugonga urukuta rutajya rumeneka. You're always tired and you're always blocked. You're facing walls. Iyo mu mwuka, iyo mu mutima no mu bitekerezo hagize iryo hungabana, ubwo bubabare, ubwo burwayi bungana gutyo, n'umubiri uba affected, n'umubiri nawe ugira ibibazo. When within your heart and within your mind you're having that life of hardness, even the flesh itself, it becomes weak. Niyo mpamvu navuze ngo uko imbere hameze, intambara irwanirwa imbere igatsindirwa imbere, ubuzima buhera indani mu muntu bukaza n'inyuma, cyangwa se bukaburira indani n'inyuma bukabura. That's why I began this message telling you that everything begins within the inner. If the inner has a problem, the outer has a problem. If the inner is good, the outer is good. Yes. Umuntu w'imbere yameze neza no w'inyuma baneza. When there is good the inner man. When the inner man is good, the outer man is good too. Yes. Nuko nguko bimera. Rero ibanga ryo kugira ngo umuntu w'imbere abe ari healthy, aba ameze neza, afite ubuzima buzira umuze, ni ukwiga kwegamira Uwiteka Imana. For this person to be healthy, it begins by knowing how to lean on God. Bibiri iravuga muri Zaburi ngo uko bukeye unyumvisha imbabazi zawe. Within the psalmist say that may you always remind me your goodness. Buri gitondo ume kwibuka yuko mfitiye imbabazi unyitayeho. Every morning may you teach me how to know that you are good like, to me. Remind me. Remind me. Uburyo ucaring. Uburyo unyitayeho buri saha buri munsi. Remind me your cares of every day. Uko ibyakabaye bimpagarika umutima, nibuke yuko ibyo nabyo ubimfitiye unyitayeho. Remind me how hard things are, but I know that you are taking care of me. Ngo kandi unyigishe inzira nkwiriye kunyuramo kuko nkwiringiye. And teach me the ways to pass and to trust because Hallelujah. Niko birivuga. That's how the Bible says. Naho nkwiriye kunyura aba ari wowe uhampishurira kuko ni wowe niringiye, ni wowe negamiye. Rya jambo nanone kwiringira. Where I want to travel, where I want to pass, may you teach me that
that way because I trust in you. naho nshaka kujya niwe mbitezeho niwe negamiye nk'uhaza uhanyobore hanyuma ibyo bimfashe kudahagarika umutima kuko nzi yuko aho unyobora haba ari heza. Where I want to go, where you're taking me, the destination, you already know that that place. May you take me there because I trust in you. kuko ari wowe ncurira umutima, ari wowe nsukira umutima wanjye ukomeze unyobore. Because it is only to you that I pour out my heart, may you lead me. Iyo Zaburi ni kwivuga. That's how the psalmist says. Ariko nkomereje ahangaha But if I continue to this ku murongo wa 8 on verse 8, havuze ngo uwo muntu azaba ameze nk'igiti gihora gitoshye kiri hafi y'amazi, imizi yacyo yashoreye mu mugezi. that they will be like a tree planted by the waters that sends out its roots by the streams. Iyo imizi yabashije gushorera mu mugezi, iki giti kiba kimeze neza cyane ibihe byose kandi gihora gifite imbaraga, gihora ari kizima, gihora cyera imbuto nyine gifitiye akamaro abantu bagihinze. When the roots of this tree are dipped within the streams, it gets green, it bears fruits, and it has a good it has a good impact to the people that are surrounding it. Uku gushorera imizi rero bizanwa nuko kwiringira, no vuga ngo niba wiringiye Uwiteka Imana itoze guhora urwana nuko imizi yawe ishorera mu Uwiteka akaba ari uguhindukira umugezi uguha guhora utoshye. This sending roots into the streams, and we get to know that it's trusting the Lord. Let us begin by learning how to trust in the Lord. Ni gute washorera imizi yawe mu Uwiteka akaba ari umeze nk'umugezi, nawe ukaba umeze nk'icyo giti gishorera imizi mu migezi? Uwiteka niwe ukwiriye gushushanywa n'umugezi kuri twe, natwe tukaba nka cya giti. Imizi ni iyihe twashoramo duta imizi kugira ngo duhore dutoshye tumeze neza? How can we send our roots in the Lord God, because the Lord is the stream, and how are these roots to us? Watesalonike ba mbere niho ngiye gusoreza igice cya 5 ku murongo wa 16 kugera ku wa 18. Haranditse ngo mwishime iteka, no kuvuga igihe cyose nicyo iteka rivuze, muhore mwishima. 17 bakavuga ngo musenge ubudasiba. Haleluya. Nabwo ni ibihe byose mube mwishimye kandi muhore musenga, mwe gucogora mwe kurorera. 18 mubibaho byose muhore mushima, kuko ari byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Wahageze noneho nta kibazo ushobora kuhasoma. 1 Thessalonians 5 verse 16. Rejoice always. Mwishime igihe cyose. Rejoice always. Urumva ko nta munsi n'umwe umuntu adasabwa kwishima. Pray continuously. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Jesus Christ. Muri kwa kwiga kwiringira Uwiteka akaba ari byo bikomeza kugenda biba nko gushorera imizi muri we akamera nk'umugezi kuri twe. In this lesson that we are trying to learn how to root our roots in Jesus Christ or in the Lord God, si ubu buryo bwonyine, ariko ubu ni bumwe kuko umwanya ni muto, wenda umuntu yazongeraho n'ubundi, ariko ubu ni bumwe mu buryo bw'ingenzi bufasha umuntu gushorera imizi mu Uwiteka akamubera nk'umugezi utuma ahora atoshye akaba neza. This is not the only way that we can root our roots in the Lord, but it's one. Because of time, let us use this. Bibiliya iravuze ngo mwishime igihe cyose. The Bible says that rejoice always. Mu bibaho byose muhore mushima. In all circumstances, may you have thanksgiving. Biragoye, ariko ni umuco mwiza umuntu akwiriye kwitoza. No kuvuga ngo guhorana ibitekerezo byibuka yuko kuva ndiho, kuva mpumeka, ubwo nkiri muzima, kwibuka iby'Imana iginkorera yankoreye, bimba guhora nezerewe habe nubwo hari ibintu biriho uyu mwanya bitanshimishije.
It's really hard for a person to always feel like you have to rejoice, and when sometimes things are hard. ubundi ibyishimo bitandukanye n'umunezero. In normal, rejoicing is different with happiness. Joy itandukanye nyine na happiness. Yeah, joy is different with happiness. Ibyishimo biza nk'ingaruka y'ibirimo kuba ku muntu. Rejoicing comes after things that have happened. Ibikuzengurutse ibyari byo, ibyakubayeho, like situations, surroundings, ibintu nyine birimo kukubaho. Yeah, happiness comes after the things that are surrounding you, or like change. Wenda uri mu birori, Maybe you're in partying. uribuka isabukuru yawe y'amavuko nyine urimo urayizihiza. It's your birthday, you're celebrating for it. Wabonye se ibintu ibi n'ibi wari ufitiye inyota washakaga. There are things that you are yearning for and you have got them. Wageze kuri ibi ngibi none nk'uko wabishakaga byakunze koko. You have reached on this, you really wanted it. Bikazana ibyishimo mu buzima bwawe ukishima. And that brings happiness in Ukagira you. ibyo byishimo. Meaning you have that Ibyo ni happiness. ibyishimo. That's happiness. Ariko umunezero But rejoicing, wo ni igihe cyose. it is for always. Ni ukuvuga ngo ntabwo uterwa n'ibirimo kukubaho ahubwo uterwa n'ibyakubayemo. Meaning it isn't being brought by the situation, but it's brought by you yourself. Kuzirikana ko hari Imana iri muri wowe, hari umutegeka w'ibihe byose utwara ibihe byose, nicyo kiguhindukira umunyamunezero. Always keeping in your mind that there is the Lord God Almighty, that's what brings joy in you. Ni kimwe mu biranga ubwami bw'Imana nk'uko biri bivuga ngo ubwami bw'Imana so bw'ibyo kurya no kunywa gusa, ahubwo ni ugukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. And this is part of the characteristics that reflect God's kingdom, because the word of God says that the kingdom of God is not about eating and drinking, but it's about righteousness, Peace, it's peace, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. joy. Yep. Gukiranuka, amahoro no kwishimira mu mwuka wera. It's righteousness, joy, Peace and joy peace and joy, and in the Holy Spirit. in the Holy Spirit. Ni ukuvuga ngo uyu munezero wo mu mwuka wera ntabwo ari ingaruka y'ibintu biba byabayeho mu isi y'ibigaragara, ahubwo ni biba byabaye indani mu muntu kubwo kuzirikana uwo ari we n'uw'Imana iriyo muri wowe n'uwuriwe mu Mana. This joy in the Holy Ghost isn't brought by anything else rather than by the inner you when it is trusting in the Lord and knows that everything is within God. Ukamenya uti Imana niyi kuri jye, And you get to know that God is this to me, kandi nanjye ndi uyu nguyu mu Mana. and you get to know that I'm this to God. Kubera iyo mpamvu rero ntabwo umunezero wanjye uterwa n'uko isi imeze, ahubwo isi yanjye njyewe ndayinfluencinga, ndayihindura bijyanye n'umunezero ndimo n'uw'Imana iriyo muri jye. And because of that reason, your joy in you isn't brought by what the world describes you, but you know that you in you are the one to determine your world to live in. Hallelujah. Hallelujah. Rero Bibiliya yavuze ngo mugire uwo munezero uhozeho. The Bible has says that rejoice always, Ibihe byose muba abanyamunezero. so that always you will be having joy. Yaba ari bya bihe by'izuba cyangwa by'imvura, yaba ari ibihe byiza cyangwa se byo wita bibi, umunyamunezero mu mwami Imana. Whether it's drought or whether it's rainy season or whether it is bad or it's good, may you always rejoice in the Lord God. Uti byashoboka bite? You may ask yourself that, Bibiliya how can iravuze this ngo be possible? musenge nanone ubudasiba, mube abanyamunezero iteka kandi musenga ubudasiba. But the Bible has continued saying that pray continuously. Umuntu witoza kwiringira Uwiteka kugira ngo amubere ibyiringiro, To the person that is training himself to trust in the Lord, bimusaba yuko aba umuntu uhora asenga ubudasiba. it requires you to always pray every day.
ubudasiba ugahora usenga uwiteka imana ari we wiringiye. Pray continuously without missing any day. Iyo uri umuntu udasiba gusenga imana igitondo amanywa ikigoroba, If you're a person that prays every day, like day and evening, byanze bikunze hari imizi ugenda ushorera mu mugezi witwa uwiteka imana, bikaguha gushikama ibihe ntibikuganze ahubwo ukabiganza. meaning you are looting yourself within the Lord God Almighty Father, and you are within God, and situation won't take over you. Muvandimwe rero, Brethren, igihe waba urimo icyo ari cyo cyose, any situation igihe you're twaba in, turimo icyo ari cyo cyose, the times we are mureke in, twizere let uwiteka, us trust in the Lord God. twiringire uwiteka, Trust in the Lord. atubere It ibyiringiro, becomes our trust. dushorere imizi yacu muri we, Let us loot in the aduhindukire Lord, umugezi utuma duhora dutoshye. so that He may become our stream, and we be Ni always gute be turi green. bubigenze dushora imizi muri we kugira ngo atubere umugezi? How can we do it when we are looting in the Ni Lord? uko tuba abanyamunezero muri we, It's when we are always rejoicers in Him. bya bihe bivuga ngo ntabwo dufite impamvu zo kwishima byaza tukabibwira ngo biramaze, ariko twebwe turi abanyamunezero mu Mana. When things or situations come when they are complacing us not to be happy, but we tell them that we have joy in the Lord God Almighty Father. Hanyuma twarangiza tugakomeza kuba abantu bafite umwitozo witwa gusenga buri munsi ubudasiba, niko Bibiliya yavuze, ntiducogore. And we continue having a practice of praying continuously. Uko byamera kose ntihagire ikigucogoza gusenga Imana. Whether the situation, in any situation that you're in, let there be nothing to take away prayer in you. Gusenga Imana ni uburyo bwo gushora umuzi mu Mana, agahinduka ibyiringiro byawe, akaba umugezi wawe uguha guhora utoshye, ugahora uri fruitful, wera imbuto. Praying is a way of you looting in the Lord God Almighty Father, so that He becomes your stream, Ugahora ushobora gusohoza icyagutezeho. so that you accomplish His purpose. Ngo kandi mu bibaho byose muhore mushima. And in all things may you always be thankful. Hallelujah. Hallelujah. Muhore mufite impamvu zo gushima Imana. May you always have reasons Fata to umwanya thank ushima God. Imana, wibuke ibyo yagukoreye uyishime. Take time, thank God. Remember what He did to you. Muvandimwe, niba nta gihe ugira cyo gushima Imana, Brethren, if you don't have time to thank God, akaba nta gihe ugira cyo gusenga if you don't have time to pray, ku buryo buhozeho ngo bibe umuco w'ubuzima bwawe, so that it becomes continuously and it becomes a habit in you, uzabaho udafite umunezero muri you wowe. will live without joy in you. Nubaho udafite umunezero rero ntabwo uzamera nk'igiti gitoshye giteye ku mazi. And when you live without joy, you won't be like a tree planted near the waters. Ahubwo iyo ukomeje hepfo muri ya Yeremiya twasomye, But if you continue the other Jeremiah that we read, usanga bavuga ngo utiringira Uwiteka ngo uwizera umwana w'umuntu we aravumwe, kuko azamera nk'inkokore yo mu butayu. but that cursed is the one who trusts in the man, because he's like Igiti cyo mu butayu It's like a cyakokotse, tree. cyashizeho amababi cyumye cyabaye nabi. it's like a tree in the desert Yes. without leaves. Nta bibabi kigira, ntago cyakwera n'imbuto, kiba kiri aho cyarumye, cyarahungutse, gihora gikakaye gusa. It doesn't have leaves and it doesn't have fruits. Mureke twe guheranwa n'ibihe, Meaning, let us not be ahubwo bound. twizere Uwiteka, twiringire Uwiteka muri byose, dushorere imizi muri we, aduhindukire isoko iduha guhora dutoshye, tugire umusaruro w'ibyo adutezeho. Imana ibahe umugisha. Let us trust in the Lord, have faith in Him, and be like a tree planted near the waters, and will fulfill His purpose. May God bless you. Reka dusenge. Let us pray. Ndagushima Uwiteka Mana, Thank you, God. yuko ibihe uko byaba bimeze kose kuri twese cyangwa kuri buri muntu, Whether situations are to us or to an individual person, bishobora kutubera bibi cyangwa byiza bitewe n'ibirimo kuba, they may be bad or good to us. ariko ndagusabye kugira ngo twese utugenderere But I pray that may you come to us mu izina rya Yesu Kristo. in Jesus' name. Usanga umuntu wese mwana, Find every person in a point of need, umwigishe kukwiringira, and you teach him how to trust you. bitandukanye nuko dusanzwe tubigenza. The way it is different, the way we have. Kukwiringira nyakuri kugaragarira ku kuntu dusenga ubudasiba, Trusting you continuously, it's through prayer. bigaragazwa n'uburyo dusabana nawe ubudasiba, It is shown by how we fellowship uburyo with you, tugushima ubudasiba muri the byose, way we thank you in all
situations n'uburyo dufite umunezero w'ubwami bwawe muri twe. and the way we rejoice within your kingdom. Ibyo bizaduhindura nk'igiti kiri hafi y'amazi. That will make us to be like a tree planted near the water. Wakenera kuvuga ngo cyangwa kumenya niba yiringira Uwiteka ashatse yareba ngo se nsenga Uwiteka ubudasiba. To the person that would like to know how the way he trusts in the Lord is the way he prays every day. Udufashe kwisuzuma turebe n'imisengere yacu, imisabanire yacu nawe nk'ikimenyetso cyo kukwiringira. Give us the ability to evaluate ourselves, how we pray and how we trust you. Twevaluating ubuzima bwacu bwo gusenga. We evaluate our everyday life of prayer. Mana yo mu ijuru, turebe uburyo tugushima nk'ikidufasha gusuzuma kukwiringira kwacu. God who is in heaven, teach us how to learn how to evaluate ourselves through thanksgiving that we give you. Mu byo dukora, mu byo turonka, turebe niba tugushima. In every day we receive, in wealth, in anything that we receive, so how we thank you. Mu butunzi waduhaye turebe ko tuhora tubigushimisha nk'umwitozo wo kukwiringira. The worth you have given us, how we give it out to you, how we thank you. Kandi ingaruka yo kukwiringira ni uguhora dutoshye, ni uguhora twera imbuto nziza. And the outcomes of trusting in you, it's always being green. Urakoze ma. God, thank you. Kumugisha umuntu wese wumvise aya magambo akaba agiye kuyitoza yashyira mu bikorwa. Bless everyone who have heard these words and is going to take a lead to practice it. Uwaba yumvise akaba ahisemo kukugarukira yari yaragiye kure yawe, uyu mwanya yavugira isengesho avuga ati Mwami Yesu. To that person that has slided and he has taken the step of doing it, he let him begin by saying, Lord God, ndakugarukiye. I have come back to you. Nguhaye ubuzima bwanjye. I have given out my life to Umbere you. umwami n'umucunguzi. May you be my Lord and Savior. Ndakwizeye. I trust in you. Izina ryanjye rijye mu gitabo cy'ubugingo. May my name be written in the book of life. None n'ibihe byose. From now and forever. Kandi ukomeze unyigishe kukwiringira. Can continue to teach me how to trust you. Iminsi yose. All my days. Urakoze. Thank you. N'izina rya Yesu. In Jesus' name. Amen. Uwiteka abaho umugisha. May God bless you. Mugire icyumweru cyiza. You have a good week. Amen.